Nta kibazo. Niba bitakunze kuza uyu munsi. Mwene te yaje. Ako mabuja ntugakora akazi ka... ntugakora akazi katari akaye mabuja. Bosi, telefone yanjye uzayibuke. Bosi, naya telefone mugi, naya telefone. Naya telefone, bosi. Naya telefone. Naya telefone. Gabo nawe abanyiceye gahunda umuntu aramwitegura agahindura ibintu byose usubuye. Kidama! Kidamage! Usubuye umuhungu aba yagiye he? Rutwe na kidamage. Mbese nari nzikutaza. Sheri, yari surprise, yari surprise. Umeze ute sheri? Umeze neza. Nari ngukumbuye cyane. Sheri, nanjye nari ngukumbuye kabisa. Ako sheri, ndabona usigaye usa neza. Niba ari urukumbuzi rwinshi. Ahantu ufite amerukaga ni kariyo. Sitari. Sitari. Ako sheri, wambeshye umwe. Sheri, yari surprise. Subizi, mangira ngo nsambwe umeze neza nawe wishimishe. Sheri, ntabwo nari nzi ko uzawanduye cyane. Byagombaga kuba sheri, yari surprise. Ugusa byanshimishije. Amakuru yo mu rugo se. Ni meza turaho. Mumeze neza? Ahuko kidamage ntamwumva. Ari mu gikoni. Ameze neza. Ameze neza nta kibazo. Ndetse nyine kuntesha umutwe ariko n'umwana mwiza akazara agashoboye. Bimwe bya kidamage bisanzwe. Yego. Okay. Gusa baranyibye narakubwiye. Sheri, nawe wakagombye kumenya ko ari ibintu bibaho mu buzima. Kandi ukamenya ko ari isomo buriya waboneyemo. Aho ugenda hose ukamenya ko Kigali nta mikino. Buri wese abakanuye. Ase ko nari nzi ko uri umunyamujyi byagenze gute sheri? Ntabwo ndi nyine baranyibye ubwo ni ukuba mbasa. Ntabwo bizongera. Gufata isomo. Biriya ni isomo ryo mu buzima. Gusa nanjye ntabwo nagiye gutyo. Hari akantu nakuzaniye. Mere zero bag. Sheri, ufite amatsiko yo kureba ibintu wanzaniye? Sheri, nawe ntukajye ugira amatsiko. Ni surprise. Reka turebe. Reka nkwereke. Wow. Sheri. Nawe ntukajye ugira amatsiko. Ni surprise. Reka turebe. Reka nkwereke. Mabusha sagiye gusa. Wow. Ubu ni nsubira kuvuga. Sheri, ni twiza. Merci. Ni keza cyane, karanshimishije. Sheri, sinakubwiye ko ngukunda. Ntabwo naguha ibintu bibi. Ndabizi ko ubundi. Wow! Boss! Ase, ni wowe, Steven. Amakuru, amakuru. Steven, ni wowe. Banza utuza. Ndabizi ko unyanga. Mabuja aranyanga. Mabuja aranyanga. Umva aratamubwira. Zagenze. Sureba nyine Mabuja. Reka nkubwire. Nyine Mabuja gutya gutya ubibona. Mabuja Mabuja ni inshuti yanjye, ariko ni ukuvuga ngo ase umeze ute ubundi kidama, amakuru yawe ni meza nyine boss, nyine ya telefone wambwiye se wayo se kidamage waranyobeye. Nibwo nkiza sindana tuza sindana ashyira umutima hamwe urambwira telefone. Twari turaho, twari tumeze neza nyine
twebwe nge na mabuja wanje nawe data buje ubwo waje tugiye kumera neza cyane none birenzeho none no kuvuga ngo mabuja mabuja gutyo gutyo yari yanumye amayinite ndatinda ndaza yandakariye ariko nago ajya rakara ngo nyine ngo arakarengwa ngo yaga mabuja aragukunda eh aya rankunda mabuja wanje naye ndamukunda mabuja si nkunda urabona ni meta yawe do ni meta yawe cyane cyari mo narabikubwiye aho uracyari umusazi koko kidama oya narakize ese boso yagiye kumamba nyine cyaje naragwamagaye muzaje kumamba anga ngo nagubise ko napfuye kandi nubise ko neza nari napfuye kandi nanone ufite telefone yanjye nyine mu mufuka wawe nukuvuga ngo nyine boss urumva nyine njyewe nta kibazo mfite mabuja aranyanga gutya anako arankunda urumva mabuja wanjye arankunda cyane kandi arananyubaha urumva ntacyo nabaye mabuja nukuvuga ngo urumva nyine boss ndabyumva uracyari wa wundi ntaguhinduka hey boss ariko nyine nubwo turi kubyo gutya ufite telefone yanjye nyine telefone yanjye wanzaniye ngomba nakuzaniye telefone yawe ariko ntago ari cyo kintu cya mbere ugomba kunganiriza ukambwira amakuru uko wasigaye amakuru yende narimeze neza narimeze neza ni ukuvuga ngo mbona n'umushuti wo muri karitsiye umushuti wanjye noneho ndamuzana ngiye kumuha ibiryo mabuja aramfata mabuja anje aradupfukamisha aradukubita mabuja reka mbivuge bose yaradukubise urumva hano hanze aradukubita inkoni iriho umusumari mwakoze iki mabuja w'umukuntu ari umwicanyi inkoni iriho umusumari mabuja ntabwo yatwishe cyo ukoze ariko yadukubise inkoni iriho umusumari ntabwo yatwishe mabuja n'umwana mwiza ntabwo mwari mwakosheje ntabwo mwari mwakosheje ni wowe mbaza ntabwo mwari mwakosheje kidama nakubwira jukura umenye ubwenge umenye icyakuzanye hano icyari cyo wazanywe hano n'iki akazi uragakora uragakora ujye ugakora neza nanjye mwishyure neza mabuja mbabarije ba na telefone nako mbabarije gusa we nta kibazo ok telefone yawe nayikuzaniye burangiye ndazirikana narabizirikanye ako nawe je witwara neza ugusigare mabuja yehe izajya ifotora banyohereze n'amafoto kuri WhatsApp reba ine ni yanjye irafotora byose birimo ni ukuvuga ngo njyewe akazi nzajya ngakora neza bose ni ukuri ko Imana urakoze cyane ujye witwara neza nta kibazo urakoze cyane bose njyewe ni ukuri ko Imana ikongerere urumva kandi bahe umugisha mwese ni ukuvuga bose wajya ndagukunda njyewe kidama karame bose mabuja garuka hano njyanire bino ibi byose bose nagukura nk'umuntu usanzwe ehoya yawe ahubwo hari ivarise iri mu modoka ugende nayo uyikuremo ijyane mu cyumba mu modoka gira ngo murakoze bose yamaze Mama gara mbongo mubwire ko njyewe nabi kino njye nakinganya nawo bushoboze abantu bafite ba bose babo batazi kubagura n'amatelefoni kanze mutima magara mbongo mwereke yuko adafite ba bose bamwitaho Kidama ajya abashaka kwikiza gutampata alo Kida mbongo nangayi mbongo umeze gute se umva nano uzi ibintu ngiye byambayo bosi wanjye yanguriye telefone imwe ya danje ngongo ki foni telefone yayindi urumva yayindi ifite nuza ifite ikirahure ukoramo gutyo ngo shyu urambeshye yayindi nono wowe ubimwe bayivugisha ngo telefone iyi ngiyi niyo telefone igezweho ubu uri kuri WhatsApp na mabuja yibonye aratinya eraze no kurusha ya mabuja wawe mabuja bamuzaniye ibikapu se nibyo azabirya ngiye telefone yo nayigurisha sunzi nashonje sha kidamagire kare sha
Rega rega na nashufite basebu je bameze gutyo ahubwo gusa no kubana no kubategereza. Ngo telefone yanje ni nisiyaye ndiyo danje ukoramo gutyo. Ah ariko mwana nari bindaje ndaje mukanyo ginyoreke. Eh ubanzo ndiye ne selfi. Bakaita selfi Sofi. Selfi. Eh. Sana telefone numwe. Eh? Sana ni yawe se. Sana ni yawe se. Telefone kari anyumva rata mbongo. Mbongo bukupye mwereke. Sawa. Telefone ni yawe data ujamaye. Bose wanje. Sana nyi. Ndanze, ndanze. Ni yawe se. Nagukinishaka. Wanyinisha iyo ukomeza sukabingiro karaho mureka kuri boss. Eh? Nikinyeraga nago nayishaka. Ariko wayibonye. Mabuja reka mwereke. Ngwino mwereke. Ngwino mwereke. Ngwino mwereke. Mabuja ngwino mwereke. Ngwino mwereke. Harakana ngwino mwereke. Kanda ku. Harakana nabonye mu. Mabuja dore riba rigura. Kidama nakwamye kumenya. Mabuja reba hano. Yi. Ayi fasha ariko ndi kumwe na mama. Ndi foto nziza. Aje ni kiza shaho. Zavuga ngo nabona musubi. Kanze gukubita ikibizo. Bosa rya neza shaka. Savuga ngo sinagusome. Sasa singusome. Ega mabuja wanjye. Nziza ngiye na muntu guhamagara naki na nubwo rurucucura rwibiza ngo rumamagare wenda numve ndi kuno kuvugira na ama yinte naje ako subundi mabuja nyambiye kijya mu WhatsApp atako yingi ngomba kwijyana hari ya hindi bande kwa ndo mu ngo kwadije kwadije icara bimurira nabonye ari umuntu agiye uwo muntu agiye muri karitsi urara bikora byose kanze mwishe n'uro hinwa no kujya kwadije Asa umuntu nk'iki gihugu ushaka cyamuze? None se? Mana.
uri wowe ubaye rasta ndaguhangaye shaura minota y'igihumbi yonye igihumbi man ni igihumbi kabisa ahubwo ndaza kwabangiye guhana ubu ndabizi kwa nari honja nca shaiba no wese ko nakibazo cyawe ari ari umuntu umune kwa kabisa uri umuntu jama ari we kabisa ubaye rasta cha kabisa ubaye rasta Chida chida. Umeze gute. Abo hoye ahantu hose horankurikira se. Wabonye ahantu waburi hose ngera. Niyo phone papa subjo ya. Ko ni keza. Usureba? Njewe ewana njewe harimo ni indirimbo harimo. Reka mbanze nkubaze. Ubanze indirimbo irimo ukabye. Kuri WhatsApp. WhatsApp ndimo ndavugana na mabuja nkambwa. Ukamureka amafoto. Oya. Agomba kuma amafoto yahubwo ndaza kumubwira banshye mu WhatsApp umva karirimbo. Tukabyine tukabyinoza Johnny Blaze eh wound Agusaba kwa mubona na Naye ndagukubita rutwanje Komanwa Kagiye ngubaze Ukabona na majoro Babonye nakubonye Aha nawe zari Stories awe na gazumba Ukuma kwa na bikunda Abona kugira manyanga Uri serious Yeah Ndikumfiti mihari Mihari humbisha Ndikumfiti mihari Ndikumfiti mihari Ndikumfiti mihari I know you've got money Musa hago ura menya Bakuwa yufoni nani When you take a samba Ibyanje biri kumuranga Niba udashoboye kumukunda Ngumuheke yuko abishaka I'm sorry Bro Non fate fo, non fate fo, no. Bro, non fate fo, non fate fo, no.